Hey guys, mwongeye kwirwa neza. Uyu munsi wa none, kuri uno mugoroba, nibwo tugiye kubona tubona Rayon Sport ishyize official ku mbuga zayo nkoranyambaga imyambaro mishyashya, jezi nshyashya zo gukinana umwaka 2025 2026. Jezi nziza cyane, urabona yagiye gufatira hano abakobwa. Ubundi ahangaha niho Roben Ngabo noneho adukubitiye igitego cy'umutwe. Roben Ngabo rwose ushinzwe ibintu bijyanye n'ibingibi by'imyambaro muri Rayon Sport, urabona yagiye ahita bagenda barifotozanya, bafotoza abakobwa neza neza, babakubita imyambaro, umwambaro mushya. Ubundi ibi bintu bijya bikorwa na Yanga na Simba, ariko Rayon Sport yagiye rwose ihita isohora imyenda myiza idezayininze neza, iriho design nziza cyane, imyambaro iriho abafatanyabikorwa, bamwe ku maboko, abandi mu gatuza. Skol, murabizi Skol ko ari wo mufatanyabikorwa mukuru, niwe boss w'abareyo. Aha ngaha ni umuntu washatse kugereranya imyambaro ya APR hamwe n'imyambaro ya Rayon Sport. Reka biriya byo tubyihorere. Hano uyu mukobwa akorera muri CHIC. Uno mukobwa mo murabonamo mwiza cyane. Ewa, aha ngaha uyu mukobwa ukunda kwamamariza imyambaro ya Rayon Sport akora muri CHIC. Hari abantu bamuzi, bajya wenda bamubona bamucaho, mujye mutera peace aho ngaho mu mujyi muri CHIC. Uyu ni umwana, umutoto mwiza cyane ufite nyashi. Ewa, umutoto uryoshye bya hatari. Uno ni Bigirimana Abedi. Bigirimana Abedi nawe ari mu bantu babaye bamamaza ino myenda, yahise awuteramo nyine. Uwo ni Toso de Baba. Ariko ikintu nshaka kuvuga kuri ino myambaro ya Rayon Sport, iyi myambaro ni ukuvuga ngo tuzajya gukina Rayon Day. Rayon Day izaba imyenda yarageze ku isoko, abafana bose bashatse ko abafana bose bazayigura, buri mufana wese akazaba yambaye uno mwambaro. Biravugwa yuko ejo nimugoroba kuwa gatandatu bagomba kuzaba rwose batangiye gutanga n'umwenda wa kabiri wo gusohokana. Uyu nguyu w'ubururu ni umwambaro wo mu rugo, uyu ni uwo mu rugo. Biravugwa ko kuwa gatandatu bari bwo bazasohora noneho umwambaro wo gusura. Ahangaha rwose, aha Rayon Sport iba iciye impaka, igahita ishyira hanze umwambaro wayo mwiza cyane, jezi nziza cyane. Ndakwibutsa gukora subscribe niba wakunze aka kavidewo ngukoreye, kora subscribe, ahasigaye turusheho kubana muri byose, urusheho kuba urimo kubona ibyo ndimo gukora, nzajye nkora n'andi mavidewo uyabone. Ubu ngubu tugiye kujya twibanda inkuru ku nkuru za Rayon Sport, nizo nkuru tuzajya twibandaho cyane, ni inkuru tuzajya twerekana cyane kugira ngo abantu barusheho kumenya amakuru y'ikipe yabo murera. Ariko nongera kubabwira yuko Rayon Sport rwose irimo guca impaka, imaze gukina imikino ine. Mu mikino ine nta munsi n'umwe yari yatsindwa, nta n'umunsi n'umwe yari yanduzwa, izamu ryabo ritari ryajyamo igitego. Bivuze ko nazo ni résultat nziza, ni résultat nziza kuba umuntu ashobora gukina imikino ine akayikina ataratsindwa. Ah, iyi ni rayoni, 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 Murera we, Murera we, Murera we, umva umwana utazi koga, Murera we, Murera we, igikona baragipfura, Murera we, Murera we, igikona gifite abakinnyi b'inzazame, Murera we, Murera we, banze kujya mu matsinda, Murera we, Murera we, tuzaba tubareba mu matsinda, Murera we, we Murera we, igikoni byacyo turabizi we, we Murera we, ese naho kizishyura abasifuzi, Murera we, yewe Murera we, tuzareba ko kizishyura abasifuzi, Murera we, yewe Murera we, igikona cyara kuko cyabaye, Murera we. Ariko sha, cyakora iyo nza kuba ntunzwe no kuririmba sha, njye mba narapfuye pe. Ari gupfa kabisa, kuko ibintu bijyanye no gutungwa no kuririmba.